ibihe byiza kuri mwese mu kuri BTN TV uyu numwanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Perezida Paul Kagame yagaragaje ko kugira ngo umuntu abeho yishimye bidasaba ko abatunze ibya mirenge cyangwa ari umukire muri rusange, ahubwo biterwa n'icyo umutima we wahisemo. Mu karere ka Gasabo mu mudugudu wa Giheka haramukiye ubukangurambaga bwo kwigisha abana kubaka igihugu no kugira isuku aho batuye ndetse nabo ubwabo. Ni ukugira isuku tukagira nyine umurava wo gukorera igihugu no kugikorera n'ibyo. Abaturage batuye mu murenge wa Nyakiri w'akarere ka Rubavu baratabaza inzego zitandukanye basaba ko basobanurirwa impamvu bimuriwe irimbi bakashyira kariyeri icukurwamo umusenyi batamenyeshejwe ngo kandi hashyingwa ababo. Tubaye kaze makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Barniyunkuru ndetse na Ferdinand ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma. Kubibutsa ko amakuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Amakuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere kuri inkuru aho President Paul Kagame yagaragaje ko kugira ngo umuntu abeho yishimye bidasaba ko yabatunze ibya mirenge cyangwa se ari umukire muri rusange, ahubwo biterwa n'icyo umutima we wahisemo. N'ubutumwa yatanze kuri wa 19/2023 Karama, Umurenge wa Kigali, Akarere ka Nyarugenge, umuganda rusange udasanzwe witabiriwe n'abitabiriye iserukiramuco rya Giants of Africa. Umuganda witabiriwe n'umuyobozi wa Giants of Africa Masai Ujiri, Minisitiri wa Sport Aurore Mumusa Munyagaju n'abandi bagera kuri 160 bitabiriye iserukiramuco rya Giants of Africa. Bitabiriwe kandi n'abayobozi muri guverinoma barimo Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Musabyimana Jean Claude, Minisitiri w'Ibikorwa Remezo Dr. Nsabimana Ernest, Minisitiri w'Urubyiruko Dr. Utuma Twishima Jeanne Pomsen Abdallah ndetse n'abandi. Masai Ujiri yavuze ko ari iby'agaciro kuri urubyiruko rwitabiriye umuganda kugira ngo rwige uko igihugu gishobora kubakwa bihereye ku ruhare rwabo. Ahurira Masai Ujiri yashimiye Perezida Paul Kagame n'Abanyarwanda muri rusange ku bw'icyo cyumweru Giants of Africa Festival imaze ibera mu Rwanda. Perezida Kagame kandi yashimiye abitabiriye Giants of Africa ndetse n'umuganda muri rusange. Yavuze ko abitabiriye iserukiramuco rya Giants of Africa bateye ishema Afurika n'u Rwanda muri rusange kandi impano zabo zizagirira akamaro umugabane wose. Perezida Kagame yavuze ko ibyishimo bitagombera ko umuntu aba ari umukire cyangwa atunze ibya mirenge, aho Perezida Kagame yasabye abitabiriye Giants of Africa kujyana ikintu nk'umukoro ndetse bakazabisakaza mu bandi. Umukuru w'igihugu kandi yahaye ikaze abitabiriye iri serukiramuco rya Giants of Africa avuga ko igihe cyose bisanga mu Rwanda ibyiza rero bahagiriye bazabijyana iwabo ndetse abashaka kugaruka bakazajya bagaruka uko babyifuza. Amakuru yacu tukomereze mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya mu mudugudu wa Giheka, aho haramukiye ubukangurambaga bwo kwigisha abana kubaka igihugu no kugira isuku aho batuye ndetse no ku ruhande rwabo. Hami Gabonziza. Umwanda ukabije ndetse n'ubusinzi bukomeje kugenda burushaho kwiyongera uko bwije n'uko bukeye muri aka karere ka Gasabo ho mu murenge wa Kinyinya mu mudugudu wa Giheka mu kagari ka Kagugu. Nibyo byatumye bamwe mu bana bari mu kigero cy'imyaka 6 y'amavuko ndetse na 12 bavuga yuko bagiye gufata iya mbere kugira ngo uyu mwanda ushobore kuba wahashywa. Wo kuba ndi intore hari ibintu byinshi batwigishije. Intore ni isahinda jabo ryawe ijambo na batwigishije n'amahame y'intore. Kuzajya mba ahari hose ndi mu rugo aho ngiye hose ndangwa n'isuku. Sangaga nyine dufite babaga dufite umwanda ariko nyine ubu ngubu birahindutse. Menya ko nta ntore igomba kuzajya ahantu ikarangwa n'umwanda, ahubwo igomba kuzajya irangwa n'isuku. Ni ukuba umwana aho ariho hose iwabo cyangwa ari hose yarazajya arangwa n'isuku, abandi baturanye bakamwigiraho. Nkuyemo kuba intore nzima, kubaha, kugira isuku. Bari barabidutoje ariko nyine ntago nyine byatumye ngira menya kugira isuku neza cyane, nyine kugira isuku aho ntuye
imyambaro yanjye umubiri wanjye no kubwira abandi nyine bose batabizi bakagira isuku nawe ubutumwa nabaha nuko bagira ikinyabupfura bakabinore nzima bakubaha murakoze nitwahirwa nziza Jubril abantu bo mu mudugudu bagiye ka bisubiye ndashyikira ni ukugira isuku tukagera nyine umurava w'ukorera igihugu wo kugikorera nibyo tugashishikariza abantu bagenzi bacu nyine kugira isuku aho batuye ndetse no muri sosiyete rusange no gutoza abana bacu tuzabyara mu myaka iri imbere nkabibabwira ubu aka kanya kubera ibyo bamubwiye ngiye gushishikariza abo duturanye ba hafi kugira isuku ibi kandi bikomeza bishimangirwa n'umuyobozi w'uyu mudugudu wa Giheka avuga yuko biteza umusaruro kuri izi ntore aho zizabafasha mu guhangana n'ibibazo bigiye bitandukanye birimo umwanda ndetse n'ibindi murakoze cyane nitwa Leon Fidel Ntabanganya Imana ndi umukuru w'umudugudu wa Giheka umusaruro twitezemo nuko ano mahame y'intore na kirazira araza gufasha abana bacu kwirinda ubuzererezi kwirinda gusuzugura ababyeyi imibanire myiza n'ababyeyi babo hagendewe ku masomo bahawe n'ibigo by'amashuri bibigisha ubu noneho ni umwanya mwiza wo kugira ngo bahabwe n'uburere na leta yabo kandi na leta y'igihugu aribo twebwe ubuyobozi bwite bw'umudugudu ibi bibaye mu gihe n'ubunduko bwije n'uko bukeye leta y'u Rwanda idahema gukangurira urubyiruko kwishyira hamwe kugira ngo rushobore kuba rwahangana n'ibibazo bigiye bitandukanye Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya bamwe mu rubyiruko rutuye mu karere ka Gatsibo biganjemo mu murenge wa Rugarama mu mudugudu wa Gakiri baravuga ko batabona aho kwidagadurira cyane cyane ikibuga cy'umupira biri mu biri gutuma bamwe bishora mu ngeso mbi Umuyange Jean Baptiste Imakire numwe mu bagize komite y'urubyiruko rutuye muri uyu mudugudu arasobanura zimwe mu mbogamizi avuga ko bakunze guhura nazo bitewe nuko muri aka gace batabasha kubona aho bidagadurira Mazina yange banyitanyira abashumba Imakire ndi presidente w'urubyiruko mu mudugudu wa Gakire nkuko mugenzi wange uriya ni vise unyongereje duhura n'ikibazo cy'imyidagaduro tugahurira mu kibuga cyitwa kari cy'akagari ariko ikibuga ho cyubatse ugasanga dufite imbogamizi ubwo rero turasaba yuko mwaduha ikibuga twebwe twisanzuyeho nk'umudugudu wacu kubera ko iyo abana batabonye aho bidagadurira usanga bari no kujya mu bujura imirimo mibi nyine ugasanga iduhaye isura mbi nk'urubyiruko kimwe na bagenzi be bose basaba ko bahabwa ikibuga bityo nabo bakabasha kubona aho bakorera siporo nta kibuga dufite ikibuga kiri mu wundi mudugudu muri Nyawubare iyo tugiye gukina biba ngombwa ko dutikurana hanini na hanini tukarwana ubwo bika ngombwa ko banakina na nyuma baba bafite nk'uwo mupira baba batawufite ugasanga nizanambara turi gushya amaboko tubakiza icyo dusaba byaba byiza batuboneye nk'ikibuga Ubuyobozi bw'uyu murenge wa Rugarama ku byifuzo by'uru rubyiruko babatangariza ko kubaka ibibuga ngo bisaba ingengo y'imari bityo bakabasaba kuba bakoresha ibiboneka mu gihe bagitegereje Ibibuga birahari hari ikibuga cyanjye ubare bakiniramo hari hano ho ku mashuri hari aho bakinira hari ahantu hatandukanye abana gukinira gusa ibijyanye no kubaka wenda ibibuga by'umupira byuje standard ibyo ni ingengo y'imari igikenewe ubuvugizi butandukanye ariko mu by'ukuri mu mudugudu abana aho bafite amaclub bagomba guhuriramo ba mudugudu barayazi siporo uretse kuba abahanga mu bigendanye n'ubuzima bagaragaza ko ifatiye runini umubiri w'uyikora umubare munini w'urubyiruko bagaragaza ko mu gihe babonye aho bakorera siporo bibafasha guhuga bityo ngo bikabarinda kwishora mu zindi ngeso mbi zitandukanye ndetse ngo bikabafasha no gucyaza impano zabo Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo turagiye mu murenge wa Nyakire wa karere ka Rubavu baratabaza inzego zitandukanye basaba ko ubuyobozi bwabegera bukabasobanurira impamvu bimuye irimbi bashyinguragamo nyamara ngo bakaza kuhasimbuza kariyeri icukurwamo umusenyi batamenyeshejwe reka byinshi kuri inkuru tubaze mugenzi wacu Jacques Tushima
Inabaturage bo mu kagari ka Gikombe umurenge wa Nyakiri wa karere ka Rubavu bavuga ko ngo bahagakijwe no kubona irimbi bashinguragamo ryarahinduwe kariyeri ishukurwamo umusenyi, bakavuga ko ngo bashengurwa no kubona imashini za rwiyemeza mirimo sizamura imibiri y'abantu babo barishinguwemo ngo zikayita ku gasozi. Twe twatuye hariya dusanga irimbi rirahari, irimbi ryaratanzwe n'abaturage dusanga dushinguramo, hanyuma yaho tubona irimbi batangiye kuricukura kandi harimo imibiri ikiri mishasha ishinguwemo. Tubona imashini yaje irahingagurira tabura baje kubashingura, bagiye kubashingura ntabwo tu niba barajanye mu ruzi, niba barajanye mu kivu, ntabwo tuzi ibyo ari byo. Na n'ubu nibyo ikora, iracukuraga yakubitamo ikabuterera hejuru, igahinga gihinga hehe ruhande iri guhinga iterera hejuru. Noneho niho bagiye gufata abantu bakajya bashyira mu masandugu, iyo babatwaye nda tuzi ngo naha nuko bimeze. Ayo kubera abaturage kubari mu cyaro n'ubwoba bafite tawako. Bakomeza bavuga ko ngo bakimara kubona imashini zitangiye kuririma, agahinda kahise gasendera imitima yabo. Ihungabana turacana rifite na n'ubu n'izi saha. Mfitemo umwana, mfitemo mushiki wanje, mfitemo mama, na n'ubu twarahungabanye kabisa. Buriya ni uko amarira y'umugabo atemba aja mu nda, cyangwa se uko ari umugabo mugenzi wanje, ni ngaho nakarize. Ubu ari abantu bo twashinguyemo baguye mu mpanuka ariya munsi ya Bazirete, bose tubashingurira muri imwe. Abo bose barabataburuye kandi bari bafite ba nyina n'abagore babo, ubwo urikumva babateye agahinda. Nanone bavuga ko iki kibazo bakigejeje ku nzego z'ubuyobozi ngo ariko zikaba zinzikanye. Twarabajije akarere kadufifika, umurenge udufifika, wavuga ugashobora bashatse no kugufunga kugira ngo umuntu wawe bamutaburure ubure naho bamujanye. Ndubivuze ahubwo uje gufungwa ubura bararabandariye. Ubwo rero buriya tugatija dutinya kuja kubivuga ngo dutange ubuhamya ko abantu bacu rwose twarashinguye neza, bakaja kubatabura bakaja kubashingura ahandi ho tutazi. Hanyuma yaho noneho muri twe uko twabazaga n'abaturage havuyemo umwe ashaka kugera hejuru baramwiba baramufunga. Bakomeza batunga agatoki ubuyobozi bw'umurenge n'akarere bavuga ko ngo buri kubarangarana, ariko akarere n'umurenge ntacyo byabivuzeho, byagaragaye ko bafitemo uruhare. Twebwe turasaba ngo mutuvuganire inzego zo hejuru zibishoboye zituvuganire rwose, iririmbi ryari ridufashije kanini nubwo ryagurishijwe n'akarere, harimo n'abaturage abo basaza banakagombye kutuvugira babaguriye imisururu barinywera ndibatuvugira, ahubwo nibo badufashaga kutuvimvika hamwe n'abayobozi mwadufasha mukatuvuganira rwose. Ku murongo wa telefone BTN TV yifuje kuganira na Shami Yugo Papiasi wafashe irimba akarindwa mu kariyeri ashukuramo umusenyi, ntibyadushobokera. Nanone kandi twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu, maze ku murongo wa telefone Nzabonima Deogratias umuyobozi w'agateganyo w'aka karere ntiyabasha kuboneka. Ibyatumye nanone twiyambaza Imana Vidaste umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakiriba, maze mu kuganira nawe ku murongo wa telefone adusubiza muri aya magambo agira ati: ntabwo nabimenya byakora ko abo bantu tubabona amakuru niba twashingiraho dushaka andi makuru. Hari abaturage bavuga ko ngo iyo mu gihe bagerageje kugaragaza cya kibazo ngo baje guhohoterwa mu buryo bugiye butandukanye, ngo bamwe banarafungwa. Ese bo uyu munsi murabamarize munyenge ku buryo noneho bumva bari sefu nta kibazo, bakumva batuje kandi batekanye muri makeri? Yego, abo bantu babwire niba ayo makuru bafite begere ubuyobozi bayabahe. Mujya abaturage bakomeje kuvuga ko bahangayikishijwe no kubirimba bashinguragamo ryarahinduwe kariyeri ishukurwamo umusenyi, itegeko rivuga ko nta bindi bikorwa bishobora gukorerwa mu irimbi hatarashyira imyaka 30 ridashingurwamo. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Umukobwa ukora umwuga w'ububaji mu gakiriro ko mu murenge wa Jenda w'akarere ka Nyabihu aravuga ko nubwo bamwe muri bagenzi be batinya uyu mwuga ngo we ko yawutangiye kandi bikomeje kumuteza imbere. Gasto Nirembere. Ingabire Monique ni umukobwa w'imyaka 25 y'amavuko watinyutse kwinjira mu mwuga w'ububaji. Ubwo twamusangaga hakorera mu gakiriro ko mu murenge wa Jenda w'akarere ka Nyabihu, twasanze ariwe mukobwa wenyine rukumbi ukorera muri aka gakiriro, kubera ko ngo urundi rubyiruko rw'abakobwa rutinya kwinjira mu mwuga w'ububaji, ruvuga ko gayitse kandi ngo unavunanye.
aganira natwe. Ingabire Monique yatubwiye uburyo yatinyutse kwinjira muri uyu mwuga wo kubaza, ndetse anadusobanurira n'ibikoresho akora mu gihe avuga ko urundi rubyiruko bagenzi be batinye kwinjira muri uyu mwuga, wakabavuga ko kugeza ubu uyu mwuga wamurinze ubushomeri. Muri rusange njewe ndabaza, nkora ibi bitanda, ngakorana n'intebe nka zira ntebe mubona hariya, njewe wazikoze. Nutumeza byose na zira ntebe mubona ziparitse hariya mwaka gakiro, njewe wazikoze. Natangiye 2022 ndi kwiga, ubwo tuza muri sitaje, nza muri sitaje, nza gukora sitaje ahangaha. Ubwo ngubwo ndangije gukora stage, ubwo nakoze stage amezi atatu, ubwo bose wanjye watwigishaga ahita ampa amakazi. None ubu ngubu nkaba nkora nta kibazo, ubu mbese byandenze ubushomeri. Ngiye kuntu nabitekereje, buriya iri iwacu nabonye abantu bari kwiga ibintu bijyanye n'imyuga, kubaka no kugira no gukora ibintu byo kubaza. Ngiye ndavuga nti ntireka nigire mu kubaza ibintu byo kubaka, ntireka ntago ndi kubyumvamo neza. Abantu bampatiriza kuja kwiga ibyo kubaka, nuko ndavuga ntireka njye kubaza. Nubwo bavuga ngo nta bagore bakunda kubaza, njyewe rwose Imana ngiye kubyiga, Imana izamfashe nzabonemo akazi. Iby'amahirwe nza kubyiga, mbangize umugisha, mbambonye akazi. Uyu mukobwa Ingabire Monique watinyutse kwinjira mu mwuga w'ububaji aravuga ko nubwo amaze igihe gito winjiyemo, gusa ngo kugeza ubu amaze kuhungukira mu bumenyi bwisumbuye, ndetse ngakabona n'amafaranga amufasha mu buzima bwe bwa buri munsi, atabanje gusabiriza cyangwa se gushakira amafaranga mu zindi nzira zitari nziza. Urebye muri rusange imaze kuhungukira mu bumenyi bwinshi, kandi unarebye mbese ikintu maze kuhungukamo, njya nkora nkagera uko nkunkayaba n'udufaranga, nkagira utwo nizigama, ayandi ubu ni nkayakoresha mu zindi migahunda zisanzwe. Inzozi n'icyerekezo cy'uyu mukobwa watinyutse kwinjira mu mwuga w'ububaji ngo ni ugukora cyane ashishikaye kandi ashyizeho umwete, ku buryo ngo mu bihe biri imbere nawe azaba ari mu batanga akazi. Mu minsi iri imbere icyo ntekereza nanjye kuzikorera, nanje nkaba mabuja nkaja ntanga akazi. Uyu mukobwa kandi arashishikariza urundi rubyiruko rw'abakobwa bagenzi be batinya kwinjira muri mwuga w'ububaji, abandi bakawusuzugura ko batinyuka kuwinjiramo bagakora bakiteza imbere aho guhora bateze amaboko ababyeyi. Ndabashishikariza kugira ngo nabo bazaze dufatanye, kuko hari n'abakobwa bandi twiganye ariko nyine babonye ngo kubaza bitwara ingufu cyane kubera gusunikira nda, ariko ndabashishikariza kugira ngo nabo bakunde uyu murimo, bizaje bibarinda ubushomeri, baje babona n'ibice batiye barasaba ababyeyi babo amafaranga. Gaston Irembere, BTN TV. Dukomereze amakuru yacu ku munyamahirwe watsindiye televiziyo ya Flat binyuze muri gahunda yashyizweho na Ahupa Business Network. Jeremy iradukunda. Ni nyuma y'igihe gito atangiye kugerageza uburyo bwa tombora bwazanywe na Aupa Business Network kuba watombora televiziyo ku mafaranga 500 gusa. Uyu muturage witwa Nakirutimana Esperance utuye mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge, kuri ubu ngubu ku nshuro ya 8 niwe wabashije kwegukana iyi televiziyo iri mu bwoko bwa Flat. Ibyishimo byinshi agaragaza uko yakiriye iyi televiziyo yatomboye, ndetse n'ikigiye kumufasha muri rusange. Ijya kumfasha byinshi, ko hari amakuru menshi tuba dukeneye kumenya, hari n'ibiganiro byinshi tuba dukeneye kumenya. Bo nsanzwe ndeba amakuru yaciye kuri televiziyo bari kwamamaza, hari imibare rero bacishijeho, bagomba kutubwira ko ariyo tugomba gukanda, turangije rero turayikanda birangira ntomboye. Barampamagaye, bamaze kumpamagara bambaza aho ndi, ndahababwira barangije barambwira ngo natomboye. Narishimye cyane
kuko ntabwo ishobora nari nkinyatekereza ko natsinda cyangwa nayitombora. Uwimuhe Makireteta agaruka ku nzira bacamo kugira ngo umuntu abe yatombora iyi televiziyo ndetse n'icyo bigiye kumarira abaturarwanda muri rusange. Gutombora televiziyo nta kindi bisaba uretse gufata telefone yawe ukanda akanyenyeri ijana na mirongo inani na kabiri, akanyenyeri umunani, akanyenyeri rimwe, akanyenyeri mirongo ine, gatanu, gatandatu, icyenda, karindwi, akanyenyeri magana atanu, urwego, ubundi ugakurikiza amabwiriza. Uko ukina kenshi, uko ukinnye rimwe, uba ugiye mu mubare w'abanyamahirwe bashobora gutombora iyo televiziyo. Ubwo rero icyo usabwa ni ugukina amahirwe yawe yazaza, bakaguhamagara ukazaza hano bakaguhereza televiziyo. Nitwe tuguhamagara ariko binyuze kuri BTN TV mu kiganiro babahamagaramo, niho binyura. Tombora twayishyizeho kugira ngo buri muturage wese ashobora kuba adafite ubushobozi bwo kuba yagura televiziyo ariko akagira ubushobozi bwa ya magana atanu akina, ubundi akaba yayitombora. Ubwo rero ni mu rwego rwo kugira ngo nta muturage udashoboye kuba yagura televiziyo bimufashe ayitunge kandi mu buryo bumworoheye. Si iki gikorwa gusa AWUPA yabazaniye, dore ko yanabazaniye uburyo bwo kugura televiziyo ukagenda uyishyura make make, mu rwego rwo korohereza abaturarwanda kugira televiziyo mu ngo zabo. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Tunashimira abantu bose bakurikiye amakuru ya BTN TV, bashishikariza gukomeza kuza gukurikirana ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye. Mwari kumwe nanjye Marie Paul Niyonkuru ndetse na Ferdinand uri kudufasha ku buhanga bw'ibyuma.